Radio umwe munsi turi ku wa gatanu tariki makumyabiri n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi n'abiri umwaka bibiri na makumyabiri na gatatu tukaba twinjiye muri studio za radio umwe n'ubundi hano turi mu masaa 6 z'ijoro bivuga ko muri Afurika haba muri Kongo cyangwa Kigali bageze hafi mu gitondo tukaba twinjiye duhita tugaruka tugenda ku mu karere k'imirwano aho turimo kureba uko bihagaze amatora muri Kongo bimeze gute mu Rwanda bimeze gute Kagame bakomeje kuzamura abasirikare ndetse na Mubaraka Muganga wa Mugenerali kugira ngo ashobore kujya gukora cya kiraka yabwiye abamotari ko we batabaye b'intambara rwose ngo bahita bamwirukanira akaba ngo ariko bagomba kuzirwanira muri Kongo ati njyewe rwose nta biraka bahita banyirukana bamugize generali bamuzamuriye ababrigadiye general major general bamuzamuriye abaofisiye bagera kuri 800 bamuzamuriye abasuzofisiye bagera kuri 10,000 ariko ikirimo kigaragara cyo nuko mu by'ukuri iyi ntambara irimo yitegurwa hagati aho ngaho turagaruka tugaruka muri Congo ese uretse amatora ibindi bimeze gute mu rwego rwa gisirikare naho bagumeze kwitegura twamaze kumenya ko noneho igihugu cya Congo facina fadese yiwe bamaze kwibikaho izindi ndege zavuye mu Bufaransa akaba ari indege zikomeye cyane ziri mu kigero cya ziriya skoy ariko akarusho nuko ari indege zo zishobora kurwanira mu tumburuke bwo hejuru cyane ku buryo udashobora no kuzibona ku buryo za skoy zo zi baziri hazo shobora no kuzibona kujya gute ko izi za DASSAULT RAFALE ni indege zikomeye cyane ziba ziri hejuru cyane ushobora kubona kandi zifite fonksiyo zitandukanye cyane nazo ziratata nka skoy zikataka nka skoy zigakora manevre zose izi ni indege mu by'ukuri twaza tureba ibiciro byazo tugasanga imwe ihagaze hafi nka $120,000,000 z'amadolari umugabo bita Olivier akaba mu broker w'izi ndege enye shobora kuba zanyije kugera ku butaka bwa Congo bigaragaraho turimo kwibaza tuti skoy enye zajyanywe mu gihugu cya Georgia aho zigiye gukorerwa update kuzongeraho ubushobozi kugira ngo zishobore kurwanira mu kirere na ma precision bitewe n'imbunda bagiye kuzisitaraho n'ibiki byose zikaba zagiye mu kiruhuko ndetse hari n'abandi marekoputeri Congo igihugu cya Congo cyaguze mu gihugu cya Chad izo zose zikaba zagiye kuba updated iyo bavuze kuba updated ni ukujya kuzisitaraho ubundi bwoko bw'imbunda butandukanye kandi bukomeye cyane kandi bugendana na tekinoloji zigezweho ariko izo zose zikaba zimaze gusimburwa noneho n'izi ndege noneho zimanutse izo bita DASSAULT RAFALE akaba ari indege z'abafaransa zipima metero 15 n'ibice bitatu akaba ari indege ziteye ubwoba cyane aho turimo kwibaza tuti ese bimeze gute Congo nababwiye ngo ni wa mugabo ufite abakobwa beza cyane kandi abasore bose biyaminiye abajya gutereta munyamerika arahanyura ati ngende wenda kugurisha panche umurusiya ati ngende kugurisha skoy umushinwa ati ngende kugurisha icyo twita drone kabo hariwe zibera muri space hariya hejuru ya air force naho mu Faransa nawe ati Kagame ntacyo muryaho ikigaragara cyo nuko nta turimo turuzinga impande zote ngenda kuzonera noneho DASSAULT RAFALE indege nazo zikomeye cyane avyo do tak kandi avyo do zikora ubutasi ibi ni ibintu birimo tureba tukavuga tuti Congo ntabwo irimo kugura izi ndege ntabwo irimo gushaka ibikoresho bikomeye aho turimo kuvuga ibindi bikomeye cyane ibi twabivanye mu kinyamakuru kikunda kwandika ku bijyanye n'ibihugu uko bigenda bigura imbunda ibi byose ko tuba twibaza ngo ese bimeze gute Congo ntabwo ibirimo kugura iby'u Rwanda barangije kubashopingira ibi tuvuga ya Congo imaze kugera ku nivu yafata n'u Rwanda cyangwa yafata mu gihe gito cyane ariko abagabo barimo baristara barimo bari prepara anka baterwa n'ibihugu bitandukanye bibakikije uko ari icyenda abantu bagomba kubyiga usibye ko mu byo tuvuga icyenda bakikije ubundi ntabwo burimo
Zambia ntayo mbonamo keretse kubera Katumba afite mu influence ariko ntayo mbonamo Angola ntayo mbonamo wenda ikibazo ni kwa Sasunge so Congo Brazzaville ni Centrafrica hari ya kwa Tuadera ndetse South Sudan n'Ugande n'u Rwanda ibyo byose gatuma tubireba ariko tukatubona ko ibintu birakomeye cyane Congo imitegura biteye ubwoba izi ndege zaje ku za Dassault Rafale ni indege zikomeye cyane ziteye ubwoba cyane kuko ni indege dushobora no kubona ziba ziri mu butumburuke burebure cyane hagatangaho twabuze tubona umuntu bita mukuru arinda muvugizi wa guverinoma ati twiga dufite utudege dufite twa drone dutwara amaraso abandi bamwe baravuga za drone zijya muri space ziri hejuru ya Air Force niyo mubwira ngo abagabo bagomba ku kwihumuriza kofi bakamenya ko ibirimo birimo biza biri inyuma bihanda ibi nibyo turimo tureba ko izi ntambara zikomeye cyane Kagame n'abati rero abantu ubwo barimo bagura amadege akomeye batwara za Sikoyi enye zigiye muri Georgia n'amahelikopteri kugira ngo abe updated bashyiremo ubwoko bw'izindi mbunda zikorana na tekinoloji na GPS bigezweho no mu precision yo gukubita umwanzi ubwo barimo kwinjiza mu karere k'imirwano mu izo bita za indege z'abafaransa Dassault Rafale indege miliyoni 20 ariko izi ndege ziteye ubwoba cyane murimo murazibona mu mafoto hano inyuma ukuntu bimeze abandi bo ngo barimo babongera amapeti amapeti ntabwo arizo azarwana ari amapeti ni badudaha muri taxi rwo ntabwo ari azajya kurwana na ziriya Sikoyi bagiye ku updatinga ziriya nde ziriya helicopter zaguzwe muri Chad zirimo kubigiye ku update de kumbunda zigezweho zikorana na technology na GPS zikorana na satellite ntabwo arizo zarwana punch z'abanyamerika kandi ntabwo arizo zarwana z'Dassault z'abafaransa Dassault Rafale ibi byo turimo turabireba tukavuga tuti abagabo uretse ubwiyahuzi no kugira gute nk'uko ufaci yabwiye Kagame ati kuntera ni ukwiyahura ariko umuntu bita ufaci kaba yaravuze ati Kagame uri turebye imikorere yawe n'ubwiyahuzi bwawe uri kimwe na Adolf Hitler nagusezeranya ko uzarangira nkawe ari intore kazi kiri aho ngaho ngo zizi ko ngo ari umufizi dugere ngo ube yaraturemye ngo azabikora bya byose byamuhiriye rimwe wenda bica ndadaye bimuhira bwa kabiri bica Byarimana na Ntaryamira bimuhira bwa gatatu bica umuntu bita Kabila ariko ndetse n'umuntu bita Nkurunziza ariko havamo n'insinzi y'Abarundi ariko umuntu bita Faci akabamuhagamye Faci akamubwira ati ngewe uzakinisha abandi Kagame ntuzakinishe Faci Beto ibituma turareba mukagira ngo n'ibintu turimo dukina ariko urimo kureba ibituma tureba erigizi indege za turimo tubona ntacyo zivuze ariko ikintu bita imizigo ikintu bita imbunda ziri aho ngaho ziteretse ntago ari u Rwanda barimo kuzipangira u Rwanda is nothing Kongo imanutse yamanuka rimwe barimo bari Kongo irimo iritegura kuzarwara intambara z'ibihugu byose bizishaka gusunutsa amazuru bijya kurya ubuki bwo muri Kongo ariko ibyo tukavuga tuti imiti birahari twashobora kujya guha ku ubuki tutabanje kwica inzuki ibi nabwiraga ba Kagame ba Kabarebe banya bariya banyamvumba ba Mubaraka abandi bose bariya ba generali bo bareba utuntu turi hafi aho ngaho gusa juste tw'amabuye y'agaciro bashaka ku nabaryaka ariho ibyabo n'ibyo baraye bari ntabwo barebye umubano mwiza na Congo aho mu agakoko kacu kagenda katubana umusambi abaturage bakwimukira muri Congo bakajya gutura nk'uko abanyarwanda bimukiye muri Uganda kakanya muri aya madistrict hafi ya yose y'abakigali muri Uganda harimo abanyarwanda atari munsi ya 1.58 million bagiye ari abapagasi bakarangiza bafite amakamyo bafite amaduka za mubende barahari za hoima barahari za toro barahari hari aho bita za kagadizaye hose abantu barabizi bahagera iri ya Congo niyo twagomba kuzajya gutura u Rwanda rwabaye umusambi ariko uyu mugabo ashaka gusiga icyo bita inyoko y'umunyarwanda bigeze bazajya bavuga bati bagashoza mu ntambara babicanye ingabo iki ni cyo turimo turaduha tukagira ngo ni imikino ariko umuntu bita Faci arimo arakora ibintu bitangaje kandi arimo abategura imirwano ikomeye cyane kandi mwabonye ko Kagame kubera gutsindwa izi ntambara no n'iby'amatora bari bazi ko atazaba kubera izi ntambara bikaba byarangiye barashaka ikintu cyatuma noneho n'amatora aburizwamo bashinze icy'Alliance Fleuve du Congo kugira ngo barebe ko bazagumura abaturage ngo nyuma y'amatora ngo bange amatora ngo bayasubiremo ngo nibafata to ariko banyarwanda kazi itangazo rya State Department ya Amerika riravuga ngo abaporitisiye bose bari muri biyamamaje birinde kuzagumura rubanda nk'uko umuntu bita
Jean Pierre Bemba yavuze ati dufite amakuru ko umuntu bita Katumbi umukozi wa Kigali na M23 yagiye mu Burusiya kujya gushaka za kampani zizamufasha gutangaza rezilita ko ariwe watsinze kandi abizi neza ko atatsinze kugira ngo bagumure abaturage akajagari kaze noneho muri Kongo bakavuye kubera ko Abarusiya bahise bahereza ibyo byose u Rwanda na Katumbi bakoze n'amafaranga menshi bishyuye serivisi za nyuma z'Uburusiya zatanze amakuru ziyahereza Congo nk'uko Bemba yabivuze byumvikana ko na CIA bayafite ariyo mpamvu wabonye State Department ya Amerika yatangiye ikavuga ngo mwebwe muri bapolitisiyo muri Congo mushaka kuzana akaduruvayo n'akavuyo mugomba kuzemera ibizava mu matora kuko ibyo mimo iyi mukino tumo turayizi ntabwo muzadufushiriza twebwe abanyamerika kugira ngo mutume abarusiya n'abashinwa badutwara umugati ntabwo bizakunda ariko bya bifobagane bya kigali byo biraho ngaho bizi ngo bigiye guteza akavuyo bakoresheje bariya bakatumi ngo n'abafana babo ariko ukabona yuko amerika yatanze warning meme buriya mwe mwabonye ko n'iriya shyaka ry'umuntu bita kabila nabo bari bashatse kuvuga ngo nibafasha atsinzi ngo bagomba guhagurutsa abaturage ngo bakirukana faci ibi byose amerika yabiteye ishoti iravuga ngo mwitonde bariya bose bazafatwa kuko hari ibyaha byinshi barimo baregwa cyane cyane gusenya kongo iyi mwihanganire murebe ukuntu umukino uryoha aho wa amerika yazifasha kigali nibyo niko twayibonaga ariko uyu munsi wa none amerika yabonye ko ubushinwa n'ikintu bita uburusiya byarangije kugera muri congo nta choice bafite none namwe mwayibona ko n'abafaransa n'abavuze bati turimo turarya imitubu abandi barimo barya za terapiya barirya za terapiya nibyo murimo kubona congo barayigurishaho barimo barazana nabwiye ngo congo ni igihugu ni wa mugabo ufite abakobwa beza cyane b'ibisabo aho abasore biyaminiye bafite ama PhD bafite ama business bafite byose baza gusaba abakobwa twavuga ngo ni nka karekezi wa kera hari umusaza wari utuye hariya ku muhima w'umututsi en plus yari afite abakobwa beza cyane yashyingiye abantu bakomeye uhereye kuri muvuma perezida wa MLND nubwo ari umututsi nawe abasirikare bakomeye ibiki byose kwamugiranye na congo nayo ifite abakobwa beza nakoze mbabwiye nti abakobwa beza ba congo erega ifite diyama umukobwa w'ibisabo rwose amaso meza nk'ay'inyana ifite ora umukobwa w'ibisabo amaso y'inyana ifite cobalt ifite lithium ifite corot ifite wat ifite uranium ifite petrol ifite gaze ibihugu byose byasaze birashaka kugurisha congo intwaro zikomeye ahubwo kagame wateje intambara yarakoze cyane ariko uzi ko abakongomani bakagombye gushimira kagame Kagame adateze izi ntambara ntabwo abakongomani bari kuzahaguruka ngo bakore diplomasi igeze hano noneho bakaba bageze ku izi ngufu zikomeye ndabamenyesha ko faci agafata iyi manda ikurikiraho azasiga Congo kuri nivo ku buryo aba baturanyi ba Congo bose uko ari icyenda nta n'uzigira gutinyuka kuvuga ngo agiye gutera Congo kuko ibintu barimo bakora imana yonyine ngaba wa Israeli ni shutoza aba snipers n'imbunda zabo zose murababona hariya ukuntu ba snipers batojwe n'aba Israeli muri za masese hariya bapfumura imitwe y'aba RDF murabibona na M23 muba mubireba mwabonye ko bari abana bose bapfa bakubiswe ni mu mutwe mu gatuza gusa nta usanga yacitse akaguru cyetse bariya baraswa na skoy none tukiba duti niba fadisi taratangira kurwana turabona fadisi Fidesz ikiretiyo RDF 23 babaye benshi ku musozi nibwo mubona bazanye artilleri ndetse na skoy zigakubita ariko ibi byose murimo muraba tukavuga turimo turaba ibintu birimo hariya abanyamerika babwiye Kagame bati turimo turaba ibintu faci ari magura wowe ugatinyuka uretse nawe n'akarere mu minsi iri imbere ntawe uzongera gutinyuka Congo turabamenyesha ko Congo igiye kuba super power aho yo izarenga iziza z'intambara tubona ba Kagame barwana iza efos ikazirenga yo irimo irinjira muri ibyo twita space nizo ntambara bagezemo aho wicara ikinca sukarasa Kigali ukicara ikinca sukarasa Kampala ukicara ikinca sukarasa ikaritumu ukicara ikinca sukarasa ku wundi mwanzi aho yabaherereye hose ariko abantu ntabwo barimo kubibona Congo irimo irazamuka very soon muzabona ibintu hari ibintu batarimo no kubereka izi ngufu Congo yaberetse nta 10% nta 10% y'ingufu Congo ifite niyo mpamvu ubona umuntu bitafashe afite confidence kandi avuga ati ngiye Kagame
ninkubita bombe ya mbere azaba ari mu mashyamba cyangwa mu myowe niko biri niko bizagenda banyarwanda narabivuze ibi bintu aba bajenerali bacecetse ariko umunsi ko izabasuye aba bajenerali bacecetse ariko umunsi DASSAULT RAFALE z'abafaransa zabasuye muzavuga abadepite abasenateri bari aho ngaho intore ziri aho ngaho ngo zirakanuye ngo ngaha ngo barica fashe bafatse babaye benshi nibimajine impamvu bashinze iriya mitwe muri Congo bariya bose ya mitwe yose yatezaga ibibazo kuri abaka barebe uyu munsi yahindutse wazalendo nirimo kurasa RDF nibabitekereze bamenye ko Congo mwamenye muri cya gihe cya ba Kabila nawe sinamurenganya Kabila bayamaze kwica se barangije fata umwana baturahitamo uradukorera cyangwa ntacu wese yari afite yaricara aribira gusa ariko faciwe ntago yaje kubutiza aje kwiba umwana avutse ahantu yavutse papa wiwe ari premier ministre kwa Mumbutu hanganye na Mumbutu ntagarura aho ngashaka gukora debiliyo arahari yashaka gukora izina kugira ngo izina rya Tshisekedi mu wa Mulumba abu Tshisekedi ya zina yongere rizo niyo mpamvu n'abakongomani bose ba muri inyuma ariko bafaca ibande bose abantu bita ngo bakabira ngo nabakatumbi n'abande bose ngo niba baprogramye ko ari faca utsinze ngo bagumure ngo abaturage ngo bajye babitinye bashaka kugira ngo kongishye aka abanyamerika babibonye bata abantu bose biyamamaje bagikoza bagomba kuzemera ivuye mu matora barabizi ko faca yatowe ariko Kagame yibeshya na bakatumbi n'utu bakoze ngo bashinze alliance Freve di Congo AFC nkuko igihe Kabila Peri yirukanaga RDF ikinshasa bagarutse bagahita bashinga RDC barangiza byarangira bagashinga CNDP barangiza bagashinga M23 ya mbere M23 ya kabiri none faci arabakurunze mu bitaka mu byondo ngo bashinze AFC ibiba kufatesa avuga ati banyankarakata mukipiga risasi imwe mukikamata rukarete moye aho yavuze ijambo rikomeye ngo ijambo rikomeye yakoresheje ni ijambo rikomeye yakoresheje cyane cyane kandi ijambo rikomeye koje eskalmosh uvuga ngo empty combat abasikari batanu tubarwanya n'abasikari ba Kongo batandatu bizavuga ko ari Kigali ariko turimo turareba indege uyu mugabo afite n'ibikoresho afite nibwo ngo uretse kwiyahura Mubaraka ni bashaka bamuhirya y'imama yesha sinzi ribaho ko ntacyo azakora ko turabizi ko ntacyo yibitse banyarwanda banyarwanda kazi ibintu birakomeye cyane biragira akomeye cyane kore ntore kazi muceceke ariko ibintu bikomeye izi ntambara twahuze tubabwira n'izigera ndabizi ko muzavuga kubera ko nababwiye ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPL dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose ari urubanza muceceke Eventu bafungiye mageragere bazize ngo ntacyo bakoze ubwo jenoside yabaga ngo bari bafite ubushobozi kuba bagira icyo bakora cyangwa bavuga bafungiwe mageragere bakatiwe Burundi cyangwa Burundi y'umuntu ariko aba bantu bajyana abana ba rubanda kujya kubagwa n'izi sikoyi kujya kubagwa na ziriya drone none akaba hagiye kwiyongeraho za DASSAULT RAFALE z'abafaransa ibi bintu hazaba urubanza banyarwanda banyarwanda tuzi Lel e grave. Ibihe birakomeye. Ibi barimo bababwira hari izindi ntwaro zikomeye cyane Abanyamerika bazi bafite banabwiyeho Kagame. Simbizi n'Abanyarwanda byose babitekereza. Ngo ADF irakomeye. Ntabwo ukomera mu mapeti badude hariya muri taxi. Mapeti? Agwana ibikoresho. Ababeshye abagize gute simbizi iyo meet of supremacy bababeshye ngo RDF ngo ndirwanye muraje mu bibona mpasite Kongo imaze kugeraho ntimuzatangazwe no kubashobora gufata Kigali mu gihe gito mu masaha make cyane barabaga bazaba bagivinze up ariko ikibazo nge nzaba mfite kizana mbabaza cyane no kuzavuga ngo ba bana ba rubanda baguye muri za Marxisi baguye muri za
nyiragongo bagweza rucubaza barazize iki kugira ngo kagame na nyiramongi na ba imperialist na mafias bashobore kugira muri ruba ya gucukura kugira ngo bacyo mu rubamba risaha za miliyoni 300 kugira ngo baje kagame batware imodoka za miliyoni 800 kugira ngo ba Ivan kagame baje kugura inzu za miliyari 10 muri California ibi byose banyarwanda muracecetse ariko siko yo nizibasura muzavuga generali muracecetse ba Howard banyabwoba koneri ba Howard banyabwoba ibi byose muzabona ko umubwiriza yaravuze ngo iyo myenda byose babambika ayo mapeti babashyiraho muzabona ko byose ari ubusa kuko byose byubakiwe ku musenyi kumwe mu Rwanda intambara zitarijije Marwan ntambara itari justifiye muricisha abana ba rubanda muragira abagore babande abagore bapfakazi muragira abana impfubyi mubizi kandi mubishaka mwarangiza intambara z'abakomerana mwarariye mwenyine murya mukinzi bipango mwarangiza ngo murimo kubagira ba generali ba koloneli ba major ba kapiteni n'abariyetona n'ibice byose ariko ibyo byose ntavuga ngo imwe y'ibyose azabubana banyarwanda mukurikire maya masaha hano muri Canada turi mu masaa z'ijoro ndakeka ko muri Congo bagiye gutangira kubara amajwi ibi byose abanyamerika barangiza kuwoninga abo bose bari kumwe na Kigali ngo barateza akavuyo banga ibizirita n'ibiki byose ariko ibi byose ndababwira ngo amatora azemerwa kandi nuzazamura umutwe bazawumena nta bikini kirimo imikino ya Kagame yageze kuri urabona abanyagitugu bose barazamuka abadiktateri bakagira iriya bakikubita mu gatuza ngo bafite imbaraga bafite abasirikare bafite byose ariko ndakumenyesha ko igihe cyo kurwana n'igitugu n'ubufini nta mbaraga bisaba umuntu nka faci uzana umutima ukomeye kandi ukunda igihugu kandi ukunda n'abanyafurika kuko ba tipo nka ba Kagame ba tipo nka ba Mubarake ba tipo nka ba Kabarebe abo bose barahari tipo ni wa mugabo muri Zanzibar wafashije abarabu gucuruza abirabura aba ba Kagame aba bose ubona ni ba tipo kuko bo bashaka kugeza aba imperialist na ba mafia nizo mafia za metropolitan companies zikeneye kujya kwiba imitungo ku busa nyuma yo kubanza kwica abaturage ba Congo kugira ngo bacukure banacukuze bakoresha nabo bantu bacukura iby'ubusa batwara izi fone mubona dufite izi phone za iPhone mubona dufite izi phone mubona za iPhone izi phone mubona bivariya hakurya isake hakurya igoma aho bita irubaya muri capitale mondiale di corta ibi byose izi phone mubona izi phone iPhone mubona aba ba Bill Gates batunga de billion kubera ba Kagame babibira amabuye ku busa aho kugira ngo ba proteje umutungo wa Afrika none bivuyemo bitunga abanyafurika African Union igira ingufu BMV Bank Africaine igira ingufu BMV system wa nyafurika abantu nka ba Kagame bigize ba tipo bibira amabuye yo muri Congo bayagira ngo abantu nk'abangaba za Microsoft bande bose babe aba billionaire nabo 10% abana babo batangiye kujya kugura amazu akomeye cyane muri za Amerika ariko nkababwira ngo ikiba cyuwaje nuko iyo bose bavuye ku bavuye ku butegetsi byose barabifata abazungu bari kwa babizi western ukora babizi baguha pawu ushobora yose ukibishoka byose ukabika iwabo ariko waruzinga pawu byose bakabifata Saddam Hussein afite za biliyoni byose baratwaye kandi barabigabana iperikwasiyo abanyaburayi barabigabana Mobutu afite biliyo baratwaye no trust Kadafi afite biliyo Kadafi afite toni 2026 bya zahabu sinzi triyoni zirimo z'amadolari ibyo byose western barabigabanye abantu niyo mpamvu abantu nka ba Kagame aribo bahitamo gukoreshwa kugira ngo bacinyize bibi imitungo ya Afurika babizi neza ko bazanarangiza n'undi byose babifata barangiza ngo abanyafurika n'abakene nijo abantu nka ba Kagame nijo abantu nka ba Museveni nijo y'abantu nk'aba ba Sasungesu ni bahejuru y'abantu nk'aba batwadira abantu nk'abo ubona bari muri Senegal ba Makisa hejuru y'abo bantu badakunda abanyafurika bakunda inda zabo kandi bikazarangira nabo
ntibakunda nabo babyaye. Kagame aramutse yikunda yaramutse yikunda umubyeyi no gukunda abuzukuru be ko bakagombye kuba muri gakondo, ko nava ku butegetsi nk'ubu buryo turimo tureba, nk'uko Faca yamubwiye ati ni gutera bombe ya muzaba biruka ntabwo azagenda abenye n'umwuzukuru n'abana azabatwara. Bikwereka ko mu by'ukuri ntacyo baba barakoze mu myaka 40 ingahe kugira ngo birangire ubundabunda. Kadafi bamuvanye munsi y'ikiraro, umuntu bita Saddam Hussein bamuvanye mu mwobo ahantu yari yihishe, umuntu bita mu mbutu bamukubitishije Kagame, none Kagame agiye kumukubitisha umusivile faci beto. Ibi byose kandi tukaba tubireba abanyarwanda n'abanyarwandakazi, niba birakomeye rere grave, ntabwo ari imikino, ntabwo dukina. Ariko ibi byose gishimishije ni uko twabibabwiye izi ntambara mbere ko bazitangira twakomeje tubibazamura, ibyo twababwiye ngo twebwe ntabwo twinjiye mu izi ntambara tuje kuzanamo sentiment cyangwa kureba ku nyungu zacu. Ariko abibeshya ngo turi abanzi, mwebwe mushirishinga mushyigikira polisi za Kagame ni mwe banzi b'igihugu. Kuko umwanzi w'igihugu ni utwara abasore ba rubanda muri ya misozi ya Masisi bafite karacinikove na mashini gani na rapigi ngo barwane na sikoyi, none akaba hinjiyemo DASSAULT RAFALE z'Abafaransa. Umwanzi w'igihugu ni utwara abana ba rubanda hariya muri Rucuro ngo bafite izo za karacinikove mashini gani na rapigi ngo barwane n'izi ndege zije DASSAULT RAFALE cyangwa ziza izo bita za zino za sikoyi na za panche n'ibindi byose. Kandi byo mutazi Kongo ibabikiye imizigo mutari mwigira mubona. Kongo izarwana intambara yo mu kirere, apana air force izarwana izo bita space war. Niho bagezebo igihe mu gicukuri ndake n'ibiki byose, abandi bageze ahantu wicara ikinshasha ugaterekomanda ikintu kigahaguruka, drone igahaguruka n'amamisiri kazi gakorekazi kigarukira nta guhusha. Abiyo mpamvu kuvuga ngo abanyarwandakazi kimuhe bikomeye cyane. Ariko tumyasaba abanyarwanda kwitandukanya igihe ntabwo is not too late, aho kugira ngo turuzinge byose tubure byose. Inkeka ko Kagame yazagenda wenyine n'ako gatsiko ke bambarake n'iki ko niyo barya barya bafunze ibipangu, abajenerali babaye ibikanje bakenyege, ba jenero kenyege, ba jenero coward, igihugu kigiye kwangirika babireba. Ariko ibi byose nongere mbivuge ngo komanda Francois, nongere mbisubiremo, nyuma y'ibi byose Kagame na FPR mfitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose ntore ntore kazi hari ibyo muzasubiza, hari ibibazo bategereje. Nyuma y'ibi byose badepite basenateri mwe mwese muri mu myanya ifata ibyemezo, rubanda ari kizababaza, karere yacyo kazababaza. Ibi byose kandi twarabivuze ngo biza tubireba tudaceceka. Murakoze rero mwa kumwe nanjye Francois mutuye mu ngo kuri Grande y'Ubumwe Radio ya Revolution. Kandi tubabwire ngo insinzi turimo turayikabakaba, hari abiringiye Kagame, tuzababwira ngo wiringire inkumi mu nzu bwa Kigali gutamaza. Murakoze, turibuze kuza kugaruka ku mugoroba tubabwira uko kubara amajwi bihagaze hariya muri Congo, cyane cyane ko dukuma no gukurikira Amerika ukuntu bikurikira. Abibeshyaga ngo bazateza akavuyo kubera ko bazi ko Faca azatsinda, abo bose tubashishikurize ngo Kagame game wakinnye ni muri cya gihe cyabo, kandi regeneration yigire cyabo. Ushatse ba giving up step down, niba ukunda abuzukuru bawe nabo babyara. Murakoze.